Ikaze kuri Ruhima Real Estate. Uyu munsi twakuzaniye inzu nziza iherereye Kabeza ku muhanda wa kaburimbo, karitsiye nziza ifite sécurité, ndetse wabona serivisi yose ushaka. Iyi nzu kandi ifite ibyumba bine, douche eshatu, igikoni kinini kandi cyiza, salon na salle à manger byiza. Iyi nzu kandi ikaba ifite douche na toilette byo hanze, annexe y'aho umuntu ugufasha yaba aba, ndetse n'igikoni kinini kandi cyiza. Iyi nzu kandi nanone ifite rooftop nziza, ikagira na parking. Reka mbereke iyi nzu duhereye hanze ubwiza bwayo. Nk'uko nabibabwiye, iyi nzu ifite design nziza, inzu ifite amarangi meza ari classic, ifite amadirishya manini kandi meza kimwe n'urugi. Iyi nzu kandi ifite ibikuta byiza nk'uko mubibona, ibikuta bigizwe n'amatafari ahiye, hagati harimo ibirahure, ubona ko ari ibintu bikoze mu buryo bwiza ndetse bifite design nziza. Iyi nzu kandi ifite amavaze, amavaze mubona ko arimo indabyo ndetse n'amabuye bituma bigaragara neza, bimwe muri décoration nziza cyane. Iyi nzu kandi ifite indabyo, indabyo nziza abaza gusura bakifotorezaho, nawe ubwawe wareba ukabona ko ufite ikintu cyiza mu rugo iwawe. Reka dukomeze mbereke na karitsiye iyi nzu irimo. Icya mbere nakwereka, iyi nzu ifite abaturanyi beza kandi iri ku muhanda wa kaburimbo. Ikindi kandi, iyi nzu ifite igipangu cyiza nk'uko mubibona, hariho na design, hari indabyo, hari amabuye, byose bituma iyi nzu igaragara neza. Ikindi kandi, iyi nzu ifite gate nziza, si n'ubwiza gusa, ndetse ni gate yakurinda ikintu icyo ari cyo cyose, kuko ni gate ikomeye nk'uko mubibona, yakurinda abajura, yakurinda icyo ari cyo cyose, inagaragara neza. Reka dukomeze mbereke parking. Nk'uko mbibabwiye kandi, iyi nzu ifite parking nziza yajyamo imodoka ebyiri. Imodoka ya mbere yajya hano, iyindi ikajya hano. Ni parking igizwe n'amapave meza kandi akomeye agaragara neza. Reka dukomeze mbereke rooftop yayo. Ni karibu kuri iyi rooftop, aho wahaganirira n'inshuti zawe, wahostingira anniversaire, wahakorera ikirori icyo ari cyo cyose wowe na famille yawe. Iyi rooftop kandi ikaba ifite amakaro meza, izengurutswe n'ibirahure ndetse n'amavaze ariho indabyo. Iyo uri kuri iyi rooftop uba uri kwirebera view nziza, uba uri kureba karitsiye utuyemo ndetse n'ahandi hose hakuzengurutse. Tukiva kuri rooftop, reka dukomereze mu nzu mo imbere. Gusa mbere y'uko tuhajya, reka mbanze nkwereke terrasse y'iyi nzu. Ifite urugi rwiza, ni ahantu heza wakifotoreza, ahantu hasa neza hari presentable. Reka dukomeze imbere. Uru rugi rwiza ruraduha karibu muri salon nziza, salon nini, salon ifite amakaro meza, amakaro manini byoroshye kuba wakorera isuku. Ikindi kandi ari original, ifite amarangi meza, amarangi y'umweru, ndetse nayo byoroshye kuba wayakorera isuku, agaragara neza cyane. Tukiva ku marangi, ifite TV stand nziza, ifite design nziza iri presentable, washyiraho TV yawe ukabona ko ari ibintu bisa neza. Ikindi kandi, iyi salon ifite ahantu washyira indabyo zawe uzifite, cyangwa akandi kadécoration ako ariko kose waba ufite, gafite amatara meza, bikaba bigaragara neza. Iyi salon ifite amadirishya, amadirishya manini, amadirishya meza, amadirishya atanga urumuri mu nzu, bigatuma salon yawe ikomeza kugaragara neza. Iyi salon kandi hejuru ikaba ifite plafond nziza, ifite design nziza, ikindi kandi inagaragara neza. Tukaba dufite amatara, amatara menshi, ikindi amurika muri salon, ukabona ko ari ibintu bisa neza. Dukomereje kuri salle à manger. Iyi salon ifite salle à manger nini nziza, aho naho ufite aho watereka ururabyo rwawe cyangwa indi décoration, ahantu hafite itara ryiza nk'uko twabiberetse mu ruhande rwa salon. Dukomereje mu gikoni. Iyi salon ikaba irebana n'igikoni, igikoni kinini cyiza gifite amabara meza, ibara ry'umweru rigaragara neza, harimo amakaro manini nayo ameze nk'ayo muri salon. Iki gikoni kandi kikaba gifite utubati tunini tugera hejuru twiza. Muri iki gikoni kandi hakaba harimo umwanya munini wa cuisinière iyo ari yo yose uko yaba ingana. Hakaba kandi hari umwanya wa firigo, yaba ari nini yaba ari ntoya ikaba yajyamo. Amakaro meza ndetse n'idirishya rinini ritanga umwuka mu gikoni. Reka dukomeze no mu byumba. Maze kubereka ibyumba bitatu n'ubwiza bwabyo. Reka noneho mbereke room principale. Ni nini, ni nziza, ifitemo amatara, ni icyumba cyiza cyane. Muze mwirebe. Murabibonye ko iyi nzu ari nziza imbere ndetse n'inyuma. Iyi nzu iherereye Kabeza ku muhanda wa kaburimbo, iri kugurishwa ku giciro 150 miliyoni. Murakoze.